kure cyane. Uba mu mujyi kugera hano? Oya, ntago namusubizayo. Ngiye kureba hano. Shira. Uyu munsi. Yego. Sajya mwita amateka p'inganda. Yego. Yego, umutima wabunangiye. Yego. Nuko utari kunywa umusomya se aya abana ariko ntabwo wamusomye umusamano w'abasaza mana we mwana wanjye ndamumaze ndaboreka ntabwo binyoroheye ariko reka mfate umwanzuro cyangwa se narangije no kuwufata aho kubikubwira cyangwa bo sinzi uko ubibona ariko njyewe kuva nagera hano muri urupangu pe narakubona nkumva nakwishimiye mba mbese waba igice kimwe cy'umubiri wanjye ubwo nyine kwa ukuntu nakubonaga nkabona uri umuntu udakunda kuvuga amagambo menshi Ndabizi birakugoye ariko ibi bihangane nanjye narafunze sindi nafunze ndi kandi ntabwo nta muhombo ihangane Lili nta kindi nakubwira wihangane reka tubane nk'uko twari tubanye nta kibazo nyine mfite undi nta kindi narenze se nta kindi cyangwa genda ariko menye ko ugiye ujyanye byinshi mu buzima bwanjye neza nzi nimba nzagakira ngane nakonje nabigenza kandi urabizi nawe ntabwo nagende ntabwo nakunda abakobwa babiri cyane zihangane cyangabo ubwo ngibi umutima wawe ariko njyewe wanjye usigaye uboshye nta kintu uzakora kizatuma nakomeza kugukunda gusa byatuma ugomba kumenya uwo mukobwa uwo ari we nkareba nimba ari icyo andusha kugira umundi utishe uru rukundo ruracyanga rukesha bugufi abishyira hejuru uru rukundo ruracyanga rukisha bugufi abishi yewe reka rira aze gusanga turi mu tumwe na tumwe na turangije araza gukomerezaho ndaba narangirije ndeba twa nakora nta muntu ntinya rero kwishyira Sikadafunga ngo ntacyo mvuze nkabatsigaye nisekera ngo ntacyo mvuze watinze nawe mbese mwari watinze cyane uri sikuri wenyine ko mwari watinze cyane uri sikuri wenyine ko mwari watinze biratinda ntibihera ubu nibwo mbyumva kuko niyandebye birangora bimeze bite sha bimeze neza nta kibazo amakuru y'iminsi aha naho ariko gake nakusanyije n'umwana mu bikubera icyo utambwiye y'amakuru y'aho mukunzi wawe ko naherutse nkugira inama zo kumubwira uko mukunda byagenze cyane narabimubwiye ariko yarambwiye ngo ntabwo byashoboka ngo afite undi buriya tuzabona ubundi cyane sinzi niba nzamubona gusa naho imana
Sheri, sa Sheri, hoy me saco el tapete. ¿Me dices algo? Sheri, ¿ni ne na ya na tía? Sheri, ¿qué tú andas haciendo? ¿Ni ne dices que lo pago? Ya oye, no Sheri. Ya no,
kuko nako mfite umushitsi rero ubwo ntago ndaguherekeza cyane yaza kuvugana kuri telefone nta kibazo bemeze bite ko witonze abe nitonze cyane oya wigize kandi cyane unarenze ahubwo be yagaraganye mu rwanda Sinzira ndebe icyo nakora mana siko data agasanga nta kintu nari namukorera Cabeça. Reka ndebe icyo nakora Asunto vamos a cuadrar. Ni joder.
icyemezo ndagifashe giye kumutwara. Gushira mu bande aho zaba umwe mu bahungu banjye. Ah!
Aya abana ariko ntago wamusomye. Umutamano w'abasaza kamujyane mushitse mu era madama mwese. Umutamano w'abasaza. Riverside, side of the river, it's where I was sitting, thinking about you. Riverside, side of the river, I can hear many problems everybody have every day. I can see some troubles everybody.